aho ndimo ndatinyura abantu batinya amarozi iyo ubaye maso ukabana na Kristo akaramata Yesu ashobora indwara zose n'amarozi ajya yarutsa utanyweye n'umuti urumva n'indwara ntazi ko mfite uburozi mu nda ntazi yuko kandi reba kurogerwa ku mpanga hanyuma ubwo ikintu bakoze umumama warundwaje yabyukije saa 10 za mu gitondo yari inshuti magara ya yindi mbese inshuti y'urugo ya mbere ariko nagira ngo nkubwire ngo ntaguzabona satana aje kumugaragaro satana azaca mu bantu ariko uko satana aca mu bantu ngo atwice imana nayo ica mu bandi kadutabara kadutabara uzabona imana imanutse ngize yonyine aho guzayibonera mu bantu urumva nari ngeze muri yaka yo kudahaguruka naho ndarukunterura ndamubwira nti genda sinwe icyayi kiri joro genda urakimpuje arambwira ati sibyuka nsige ngwaye ka cyayi kuko nasanga inzara yakwishe kandi nshobora gutinda ndamubwira nti gisige hafa aho abo barwaza abandi bari bukime arambwira ati ndavuze ngo byuka nsige ngwaye ka cyayi noneho aba barwaza barambwira ati ariko ntukaruhanye n'umurwaza wawe byuka aguhe icyayi nkuko abishaka zasoni zirisha uburozi ndabyuka no kubaho umuntu n'ikinyabupfura ndabyuka anzanira amazi ndi borosa amaze kwiborosa urumva ni saa 10 za mu gitondo hanyuma umudogiteri arambwira ati twakurikiranye amakuru yawe yose dusanga byariraga mu rugo ariko iyi nda ni rwo rupfu rwawe ati utinda gato ataba abantu uzabasiga ari imfubyi abwira umutwara ati rero ati mpamvu twamutinzeho muri ekogarafi ati kibazo cye cyaducanze nk'abadogiteri ati rimwe twabonaga umwana azavuka neza undi tukabona bazamubaga tukibaza ukuntu umwana umwe bazavuka neza undi bakamubaga ati bikaducanga ati ubundi tukabona aba bana tukabona ni nk'ibintu by'ibihu tukabura abana ati ubundi twabishyira muri ekogarafi ati tukabona n'amazi gusa tukabura abana ati mbese ibyo byaducanze ati rero umuntu utwaye si umuntu Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Ume kukwegera Mana yanjye Na fatanya umusaraba nagumya kwishima hajya gusegane mwese rero reka mbashimire cyane mwebwe mukunda munakurikira ibiganiro byacu turabakunda cyane kandi duhora tubifuriza ibyiza byose nkuko kandi twabisabwe tukanabitegekwa na Kristo ngo mwifurizanye amahoro kandi n'ukuri munayatange bize kurushaho kugenda neza cyane n'umugisha ukomeye cyane ku Manuro TV uyu munsi kuba tugize umugisha kubara n'uyu mubyeyi n'umumama w'intwari muri bake beza rwose nawe uyu nguyu uze kumwandikamo bitewe n'ibihe bitandukanye yagiye nyura muri byagazemo uyu munsi kandi akaba hamya Kristo gire ngo intwari twe akenshi dukunze kuvuga nizaje zikora ibitangaza tubona hano ku isi ariko intwari nyantwari nizanambye kuri Kristo mu bihe bibi nibikomeye ndetse n'ibyiza byaza ntibamutere umugongo n'ukuri Imana igumisha cyane mama kwemeye kubana natwe uyu munsi tujye kubana tujye kuganira nawe no mama ubu ngubu arakubwira ati ngewe ubundi mfite abana 30 abana 30 kandi be yemera kandi anafite mu buzima butoroshye cyane bwo muri uyu mugi wa Kigali no kuri uje uhinyuza intwari bikagaragara kandi neza cyane ariko uyu we ari byinshi cyane tujye kuza kugarukaho kandi ndizera nashidikanya ko tujye kugirana ibihe byiza abanyamakuru batandukanye bagiye bamusura mu rugo baganira nawe munsi rero haraciye mu gihe kigeze kugera ku myaka 2 irashize ishyiye gushyira 3
ko abantu bishobanye cyane muri covid n'abantu bagiye bamumenya uyu munsi rero nongeye kugira gutya ndavuga nti reka tuguhamagare ugire byinshi cyane ubwira abantu bakumenye ndetse banakubonye mama karibu rero nakaze Yesu ashimwe cyane Yesu ahimbazwe urakomeye turashimira rero nishimiye kukubona n'ukuri imana iguha umugisha cyane kandi ze ko tugirana ibihe byiza nkuko kandi tubyifuza nko twabisabye kandi tugomba kubihabwa ko ndi dusaba ibyiza tuzabihabwa ndi dusaba ibibi byo ni imivumo ushobora kuza kugeraho cyangwa se wakwihana ikagenda abantu rero badukurikiye bari n'amatsiko menshi cyane barya ryo kubona bwa mbere abasazwe bakuze n'abagwerwe gakera gutyo muri ubwo buryo reka tubanze twibwirane kugira ngo tumenye umuntu cyo kubana cyane uyu munsi uwo ari we sunashimwe mbanje kubasuhuza mahoro y'Imana be muri mwebwe amen amazina nitwa Mutamuriza Marie Rose yego ku izina ry'umugisha nitwa Mama Israheli ndo umugore mfite umugabo umwe mfite n'abana banje bwite bo mu nda 12 yego mfite n'abuzukuru hanyuma nkagira n'abandi bana ngenda ndirabo ku ruhande mbese bo no kubabara byo sinya mbishobora nta ubara abana ubundi ngira abana benshi ndakunda kuvuga ngo kwitwa Mama Israheli ubanza ricyo cyabiteye ni mama w'amahanga ni ishyanga rinini nubwo ko Imana yarose ubundi Israheli nicyo bishatse gusobanura hanyuma shimye Imana yera yuko twongeye kubonana ubundi kwitangazamakuru naherukaga kera haciye nk'imyaka 3 naherukaga muri covid nibwo Yesu yari yakoresheje abana banje imirimo n'ibitangaza bituma abanyamakuru bifuza kutumenya bize ngabana banje Imana yabahaye impano muri abo 12 havamo abahanuzi havagamo abavuga butumwa mbese bakorera Imana muri covid bakoreye Imana mu buryo butangaje mu gihe insengero zari zifunzwe ntahantu ho gusengera abana banjye bo twakoze urusengero mu rugo ku buryo umuntu yahageraga arushya akaruhuka umuntu yahagera afite ibibazo mbese Yesu agahita asubiza mbese Imana nayo yakoraga bigaragara ku mugaragara ako kanya babyeyi barazaga bakahabyarira twari dufite agakeka mu rugo ibihamya birahari hari n'uwo habyariye aje ngo tumusengere ababyariyeho dutabaza ambulance umubyeyi amaze kubyara ambulance yahageze umubyeyi amaze kubyara mbese ibyo ni bimenyetso bitwereka ko Imana iri muri twebwe kandi nibyo Imana igendera muri twe Imana ikorera muri twe iyi Imana biterwa n'uko yifashe njya nkunda kubwira abantu ngo kuzafata Imana ni kizaza iyi Imana nuyifata nk'inyantege nyizaza nk'inyantege nye Imana nuyifata nk'umugabo ukomeye izaza nk'umugabo ukomeye iyi Imana uko uzayifata kuko nasomye ijambo rirambwira ngo ku kigoryi nziyerekana nk'igoramye ku munyabute nziyerekana nk'inyantege nke ariko ku munyembaraga nzaza nk'inyembaraga iyi Imana rero kuyifashe nikiza nabasuhuzaga mbifuriza gufata Imana nk'inyamaboko kubera ko irabishoboye Imana iduhana umugisha Imana igumisha cyane reka banza tuyobore n'isengesho kugira ngo dusengere uyu mwanya tujye kwinjiramo ndetse uze kuba umugisha ku bantu bose bagiye kudukurikira yego reka twubahe Imana dusenge baraka Imana ni nyakubahwa uri data wa twese mwiza uri Imana y'imbaraga nyinshi urera kandi urakiranuka uri inshuti yabera uri umukozi w'umuhanga urahambaye kandi uteye ubwoba uzi ubwenge kukuri nyiri bihe izina ryawe rihabwa icyubahiro aya masaha turi imbere y'amaso yawe tuzamuye ibendera ry'ubutsinzi tuzamuye ibendera ryo kunesha kubera yuko uri mu ruhande rwacu kandi tuzi neza yuko uri mu ruhande rwacu nta wundi mubisha uwera Imana nyiri bihe mutwara utwara abatware turi imbere y'amaso yawe rero icyambere tugushimiye nuko turi amahoro tugihume ku mwuka w'abazima ibyo nabyo ni ishimwe rikomeye tugushimiye wabanye natwe waraturinze imyaka yose yatambutse na n'isaha uracyatubereye agakinga k'amakuba izina ryawe rihabwa icyubahiro uyu mwanya rero tugiye kwamamaza
ijambo ryawe, tugiye kwamamaza gukomera kwawe, tugiye kwamamaza insinzi yabera, tugiye kuvuga imirimo n'ibitangaza, tugiye kuvuga aho wagiye udukura mukunzi, no dushyigikire dushyigikirwe nawe, nuhagararane natwe kandi uduhagarikire mukunzi mwiza. Urakoze, turagushimye. Hanyuma ibiganiro tugiye kugirana aya masaha mukunzi mwiza, twizeye tudashidikanya ko hari imiti mugiye kurura, twizeye tudashidikanya ko hari indwara zikomeye ugiye gukiza, twizeye tudashidikanya ko hari ibitangaza ugiye kurema, twizeye tudashidikanya ko hari imiti mugiye kubohora muri aya masaha, twizeye tudashidikanya ko nta na kimwe ugikorera guhomba. Aleluya, turi imbere y'amaso yawe, rero nubane natwe, tugirire neza mwanya wose tumara, ntudupfire ubusa mwanya wose tumara, ubu wo gushyigikirwa nawe kandi wo kuguhesha icyubahiro. Urakoze, turagushimye mukunzi mwiza. Ngahiyerekane nk'intwari, useruke nk'intwari, tabare nk'intwari kandi utabarukane insinzi. Urakoze, ni mu izina ryawe ryera Yesu urakarama. Amen. Imana ishimwe cyane kandi kubw'uyu mwanya mwiza iduhaye kugira ngo tuvuge ku by'imirimo yayo. Hari abahuzwa no gusinda, hari abahuzwa n'ibindi byaha, hari abahuzwa no kuvuga abandi, hari abahuzwa n'ibindi, ariko twe duhujwe aka kanya nawe udukurikiye no kuvuga Imana yaturemye iyo yaremye ijuru n'isi. Ibiboneka n'ibitaboneka yo yatanze Kristo ho umwana wayo kugira ngo ngewe nawe tube turiho, umwemere cyangwa ntumwemere, ariho kandi azahoraho kandi ntasimburwa. Kandi icy'ingenzi kiruta ibindi ni ukugira ngo umwemere kandi wemere icyo akubwira. Sasa uyu munsi mama tujye kubana cyane ku bantu bose turi kumwe uyu munsi. Hari byinshi cyane natangiriyeho, abana 3 ufite, imbyaro 12 mu nda yawe n'abandi bana urera. Ubundi uyu mubyeyi w'intwari natangiye mvuga, mama Israel, ubundi ni muntu ki wahamagawe gute ubundi umurimo w'Imana kugira ngo wisange uri uriwe uyu munsi wa none mu ntambara zitoroshye cyane? Reka ngo twinjire rero kandi yenda turagenda tugana n'ibindi, kureka tubanza tumenye mama Israel ni muntu ki muri rusange. Hanyuma muri uyu murimo w'Imana njya nkunda kubwira abantu ngo nta muhanga muri uru rugendo, ahubwo uyu murimo w'Imana bigusaba ukora ukiranuka. Uyu murimo w'Imana bigusaba ukore wizeye, ufite kwizera, udashidikanya yuko ibyo wabwiwe n'umwami Imana byose bizasohora. Hanyuma bisaba kubaha Imana, bisaba kuyikiranukira ku gato no ku kanini, ugakiranuka ahagaragara n'ahatagaragara. Iyi Imana byanga bikunde ntabwo yaduteza abantu. Iyi Imana ishobora ibintu byananiye abantu, iyi Imana ishobora ibintu byananiranye, iyi Imana igikura abantu ku cyavu, igibakura hasi ikabashyira mu yindi ntera. Iyi Imana byose irabishoboye. Hanyuma numvaga natangiza akaririmbo ko guhumuriza abantu gakunda kumfasha cyane mu gitabo. Ndirimba ivuga ngo we mutemurira uze kwa Yesu, amakuba yawe uyamubwire, mubwire buhoro ibikuriza, we kugira ubwoba kandi wirira, mubwire buhoro ibikuriza, we kugira ubwoba kandi wirira. Bwira Yesu byose n'inshuti yawe, ibikubabaza n'ibigutera, arakunda fasha abashavuye, wizere ijambo rye kandi wirira, arakunda fasha abashavuye, wizere ijambo rye kandi wirira, abaremerewe n'ibiruhanya babwire ku Imana yabaruhura, ubahumurize utumukiza amara gahinda none mwirira, ubahumurize utumukiza amara gahinda kandi mwirira, ubahumurize utumukiza amara gahinda kandi mwirira. Aleluya. We mutimurira ngwino kwa Yesu,
jewe nasanze Yesu aruhura, nasanze Yesu ahoza amarira, nasanze Yesu akora imirimo, nasanze Yesu uko yarari kera kandi na n'uyu munsi niko akiri. Yesu wacu ntajya ahinduka, ntasaza ngo yitwaza akabando, nta ruha, nta nanirwa. Imana yacu iracyakora, Imana yacu irashoboye, irihagije. Hanyuma baremerewe n'ibiruhanya, nabatangarizaga ngo abaremerewe n'ibiruhanya mubabwire ko Imana yacu iruhura, yabaruhura, mubahumurize, mubabwire mutumukiza. Aleluya, amara gahinda humura mwirira. Imana itugirire neza. Aba bantu baremerewe n'ibibazo, abantu baremerewe n'uburwayi, abantu baremerewe n'intimba, abantu baremerewe n'ubukene, abantu baremerewe n'akaga n'amakuba, abantu baremerewe n'ibintu byinshi, ariko Yesu ni karuhura. Kubera ko ni rwiyemeza mirimo wa burundu yatsindiye isoko ryo kuturengera, abantu baremerewe n'imwihangane, abantu baremerewe n'imutuza imitima. Upfa kuba wemereye Yesu ukamuhereza ikaze na karibu, akaba mu mutima wawe. Uyu mwami ashobora byose, wowe mwemerere gusa umuhereze umutima wawe, umwimariremo. Yesu ashobora byose. Imana itugirire neza. Imana iguhe umugisha cyane kandi ihe n'umugisha abo bose badukurikiranye kandi bishimiye gukurikira kino kiganiro, kugira ngo bacyumve kandi basobanukirwe n'ukuri ibikigize byose. Nari nkibaza ngo mama Israel ni muntu ki, wahamagawe ryari, wahamagariwe he, maze ubundi tuninjire muri ibyo by'umuhamagaro byose. Njyewe nakira agakiza nakakiriye mu 1900 ubundi navutse mu 1973. Hanyuma mba mu buzima bugoye, mba mu buzima buruhije. Wacu turi abakene cyane, ba bandi baca inshuro. Hari abakene, hakaba n'abatindi, hari nabo bitanga abahanya. Twari abatindi inyuma y'abandi, twari ba bandi babahanya. Kuko mama yabyaye abana benshi, nawe mbese ntekereza ariwe nakurikije. Yabyaye abana bagera muri 10. Muri ubwo buzima twatungwaga no guca inshuro. Hanyuma mu mwaka w'1900 muri 2006 ntekereza nari maze guca ubwenge, maze kuba umwana mukuru. Yego. Ntekereza 2004 94 niho intambara yabaye, bavuga genocide. 94 habaye genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda, yakorewe abatutsi mu gihugu cy'u Rwanda. Nari umwana w'umwangavu, umva rukiri mutoya, ariko nari nkiri mutoya. 2014 nari nkiri umwana muto. Hanyuma muri iyo ntambara niho nagiye mpunga gutyo, nanjye mpunga nk'abandi. Tuza kugaruka, mu kugaruka ndongera ndiyubaka. Yego. Mu kwiyubaka 96 ntekereza ari bwo bwa mbere nari nshatse umugabo. 96 niho nabyaye umwana wa mbere w'imfura. Yego. Muri uwo mwaka. Hanyuma 97 98 niho nafashe agakiza. Bitewe n'imiruho nari nyuzemo, hari ukuntu abantu bajya bavuga ngo abantu ngo bapfakazi ngo nibo bakira Yesu, ngo abantu b'indushyi ngo nibo bakira Yesu, ngo abashomeri ngo nibo bakira Yesu, mbese ngo abantu babuze icyerekezo. Ariko naje gusanga iri jambo wariha agaciro ni ryo. Kubera ko Yesu aza, ntago yaje avuga ngo yemwe abaguwe neza, ntago yaje avuga ngo yemwe abakire nimuze, ahubwo Yesu yaje avuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimunsange ndabaruhura. Buryo utararuha ntago wamenye umwami Yesu, urabanza ukagira ibintu bikurushya kugira ngo ubone uko uruhura. Kimwe nuko Yeremiya 3:3 murongo waho ntekereza wa gatatu haravuga ngo ntabaza ndagutabara. Nkwereka ibikomeye biruhije utamenye. Ntago watabaza utatewe. Oya. Iyo umaze guterwa niho utabaza. Hanyuma iri jambo rero narihaye agaciro, kuko maze kuruha mpuye n'ibibazo, niho namenye umwami Yesu, niho nakijijwe. Yesu twahuye njyewe ndushye cyane, mfite ibibazo binkomereye. Muri uwo mwaka niho nakira agakiza, ndakizwa, nuko ntangirana na Yesu gutyo. Ariko nkizwa, numva nshaka gukizwa, mfite inzara n'inyota, ntashaka gutambika ibirenge. Iyo utambitse ibirenge mu by'uyu mugabo, muragongana byanga bikunde, ntago muri buhuze. Uhura n'akaga. Uhura n'akaga, gukizwa nabi bitera umwako.
ariko yikijijwe neza agenda gusimbutsa imitego tewe yabiririmbye neza aravuga ngo uzagenda ubisimbuka uzagenda ubabanaho bazajya bagucukurira imva imana nayo izizisibe bizaterwa nuko witwaye mu by'uyu mugabo nukizwa neza Yesu azakugirira neza hanyuma rero mu mwaka w'ibihumbi bibiri ndumva aribwo ubwo nuvanga 96 97 uwo mwana wa mbere we nari imzaye nihise yapfuye urumva nakiriye agakiza 98 maze gupfakara naho Yesu yansanze ndi umupfakazi byansabye gusubira iwacu nicara mu rugo iwacu ndongera ndaharuhira noneho nduhumuruho ukubye 5 uwo nari mfite hanyuma mu mwaka w'ibihumbi 2000 niho Yesu yansanze arongera anyubakira urugo arirwo nicayemo magingaye urugo nicayemo ndubyayemo abana 11 ubwo uwo wa mbere niwe wa 12 hanyuma muri ubwo buzima rero nagiye mbona Imana mu buryo butandukanye nagiye mpura n'imitego ngahura n'ibibazo ngahura n'intambara ariko mu kwizera Yesu Yesu akaza akandwanirira za ntambara akambera agakinga kamakuba akambera ku rugamba ntekereza igihe kimwe kunda ya gatandatu byari urugamba rukomeye inda ya 7 inda ya 8 aho nabaga nari meze nk'umukecuru wa wundi wakwitwaza akabandu kugera kunda ya 10 mbese induru z'abagari zose abantu byaru zabamaze iki abana byaru zabageza he abana byaru ubono zabakoresha iki mbese byari induru ariko impamvu mpereye ku wa gatandatu ku mwana wa gatandatu kunda ya gatandatu uwo mwana niwe wantunze muri COVID yanda ya 10 yari impanga abo bana nibo bantunze muri COVID cyankunda kubwira abantu ngo ntiwamenya umugisha w'Imana aho uzaturuka ntiwamenya umwana uzahererwaho umugisha ari uwa kangaye hanyuma uwo mwana wa gatandatu muri COVID yaragize imyaka 11 umukurikiye afite 10 hanyuma za mpanga inda ya 10 bari bafite imyaka 7 ndumva ngiye kuguha ubuhamya bw'ukuntu bantunze muri COVID icyatumye icyo gihe nca kwitangaza amakuru muri iyo minsi ndakumva nta kibazo icyatumye icyo gihe abanyamakuru baza ni wa mwana wa gatandatu na wa mwana wa 7 n'uwa 8 niyo nda ya 10 aribo bimpanga icyo gihe hariho n'akandi kabucu ariko ka 12 kari gafite 3 hanyuma COVID iba yabaye icyo gihe nararanye 2000 papa wabana ntiyarahari bafunze we ari mu gihugu cy'Ubugande bari baramufungiyeho umupaka COVID za akiri yategereje ko bafungura umupaka urumva ubuzima nari ndimo nabo bana 12 hanyuma ubwo bafunga nari mfite 2000 byonyine mu nzu nibaza ukuntu abana bagiye kubaho mu mujyi wa Kigali nta munsi y'urugo turi busarure ntaho turi bukure numva ni ikibazo gikomeye ariko Imana itaburu kwigenza iyo wabu yubashye nayigiza ikakubahisha hanyuma ubwo uwo munsi bafunga icyakoze Imana icinzira kuko njyewe ncuruza ibiribwa ncuruza ibintu bita isombe n'ibirungo byazo mu isoko rya Kimisagara numva twemerewe twebwe kujya mu isoko narazindutse njya mu isoko ubwo byasabaga ko tuzinduka igicuku kuko nta byangombwa twabaga dufite natwo byo kugenderaho byari bataratangira kuduha udupapuro tugenderaho twagendaga mu gicuku kugira ngo mbese tubone uko tunyura mu muhanda hanyuma b'abana rero ukuntu Imana yabakoresheje saa 9 z'ijoro nkabyuka ngasanga abana bari gusenga abagasaba abana ninde wabwiye kubyuka ngo basenge mu buzima turimo njyewe sinababwiye ngo basenge nta papa wabo hari ngo babwire ngo nibasenge ariko Imana yonyine utureberaho tutareba nkasanga abana babyutse bari gusenga ku munsi wa 2 sanga abana babyutse bari gusenga ku munsi wa 3 ubwo nabyuka iga nge saa 9 nyine nirukanka nge njya gushakisha hanyuma sanga wa munsi wa 3 abana ntibasenze numva n'iby'abana nyine ndakomeza ndigendera ku munsi wa 4 babana barongera barasenga noneho ntashye ndababaza nti se kejo bundi mwasenze nejo mugasenga iri joro ko mutari mwasenze ko mu gitondo mwasenze byagenze gute abana barambwira ubwo ni wa wundi wa 11
arambwira ati rero ati twebwe ari umugabo waje dusanga mu nzozi aratubwira ngo tujye tubyuka dusenge wowe ugiye ati hanyuma atejo bundi turasenga ati ryajo tutasenze ati twari twasinziriye ati ryejo tubona wa mugabo aragarutse azanye ikibando ataravuga ati ndabakubita ibyo nababwiye gukorera mama wanyu nabwiye ngo mujye musenga mama wanyu ahagurutse agiye none nimwabikoze ati ubwo tubonye wa mugabo azanye urubando turabyuka turasenga hanyuma babana uko basenga ku wundi munsi ngiye kumva numva barambwiye ngo hari abantu baje gusenga na ryari ariko manwe ndababwira nti mwabana mwe musigeho nta bantu bahura covid imeze nabi nta bantu begerana ariko imana yonyine yashatse gukora na muntu wayihagarika babana barasenze bituma babana nje sanga hari abana benshi cyane ariho abo 30 bajemo sanze hari abana benshi cyane ndabwirana nababana ntago byemewe abana mwese mutaye musubira iwanyu abana barambwa ngo twasenze imana iduha oda ngo twaje turi abana bagera muri 50 Imana iduha oda itoranya abataha itoranya n'abasigara basenga ndavuga nti Imana yabibabwiye gute yabibabwiriye he ko nabonaga ari abana batoya sinumvaga buryo ki abana bavuganye n'Imana hanyuma ko kanya Imana yahise ibakoresha abana bazamuka mu buhanuzi ntangira kuvuga ngo isaba abana nibyo bihangishijemo aba bana se naho babikopeye ariko Imana bifite umugambi mwiza hanyuma abana icyo gihe bahise bampanurira Imana ivugana nanjye numva ko ari Imana ivuze ndayumva Imana ivugana nanjye irambwira ngo ntutangazwe nuko nihagurukirije abana bato nuko abantu bakuru babirambirwa vuba nge nihagurukirije abana mfite umurimo nshaka gukorera hangara icyo ngiye kwakorera ndashimiriye rero yabanye nabo bana abana twarasenze bituma ba mama wabo bana bamaze hafi ibyumweru bibiri na urataha bambwira ko Imana yabategetse kuguma bakabanza bagasenga kandi ugasanga nabana bari mu buriga Imana yari yabwiye gusengera iki Imana yari yababwiye kujya bazinduka bagasengera mama wabo bagiye mu kazi hanyuma abana bagasigara basengera igihugu cy'u Rwanda hanyuma bagasengera kugira ngo icyo cyorezo gikurwe mu gihugu cy'u Rwanda mbese wumvaga ari ibintu abana batakwiremamo iyi Imana ivuze ngenda yumva ndavuga nti nimusenge katari nge wabazanye nimusenge Imana incira inzira abana bakabona ibyo kurya urumva gutunga abana muri ubwo buzima gutunga abana bangana gutyo muri ibyo bibazo ariko Imana iyo ashatse ifite ukuntu icisha umugisha mu byo urimo gukora urumva nacuruza gutuntu tugayitse utuntu dusuzuguritse ariko Imana yaraza igateramo umugisha nkabona ibyo ngaburira abana hanyuma nyuma twarasenze noneho ikindi kintu nabonye muri ayo masengesho Imana yakoze imirimo n'ibitangaza ababyeyi bakabyara barazaga icyo gihe bazaga bakurikiye abana babo bakaza bagasenga tutwabonaga ari ibintu bikomeye ariko twarasenze covid yose ari hayo macano yadusuye akageza avuga ngo tujye kureba rwa rugo rurimo abana babahanuzi bivuze ngo rero icyo gihe muri covid Imana yantungishije umugisha wabo bana nibyo nakubwira ngo kubaha Imana iyo gufatanyije no kugira umutima unyuzwe bijya bivama inyungu nyinshi nyinshi cyane abana se covid ije kurangira barahagaritse barakomeje bimeze bite kukurumva munashobora kwibaza abana barengaga 50 babagaho gute kubira bibyari bitoroshye byari bihe bitoroshye kandi byari bihe bikomeye nakubwiye ngo nacuruza gatuntu dutuzuguritse ngira ngo nubu nibyo ngicuruza nkorera mu isoko rya Kimisagara benshi baranzi ncuruza isombe n'ibirungo byazo gutyo hanyuma Imana yatangagamo umugisha nanjye ku buryo ntazi ukuntu amafaranga yazaga nkabona ibyo ntungisha abo bana hanyuma covid ije kuba nkirangiye babana bakomeje gusenga ariko ubu bari muri korali zo ku nsengero icyo gihe basengaga nyine insengero zari zifunzwe ntitwari twemerewe kugira ahandi dusengera ariko abana Imana ibarerera mu rugo ababyeyi babo barahari batanga ubuhamya abana barakomeje barakizwa bigeze ubwo ubu bari muri korali bamwe bari muri korali nkuru zo ku rusengero ku mudugudu wacu imirimo iracyakomeje n'ubundi turacyasenga n'ubundi dukomeje gusenga abana bakomeje korali barayifite dufite korali y'abana yitwa imirimo irakomeje bani bamugisha we widukurikiye korali yanyu yitwa gute urebe naho barizwa uko hizwa kandi ujyane n'icyo izina ryaho risobanura sasa mama imana igumisha cyane ngire ngo
uwo muri make uyu mubyeyi nuwo ngo turi kuganira kurumva byabaye umugabo yari mu Bugande koza aragaruka ariko bizakomeza kugera neza uko byose byavuye mu gusenga twari tukiraho guhamagarwa kwawe no kwitaba umuhamagaro rwo n'urugendo rw'abana Imana yaguhaye n'umuntu washobora kwibaza ati se abana 30 wavuze bari bimeze bite nabo yabyaye mu nda biragoye nta muntu wagira imbyaro 30 ariko buryo Imana yabishatse zageraho 30 ariko noneho njye abanje bwite mu nda 12 yego kandi nshimiye Imana ko bariho bose bariho kandi rwose bahamya Kristo n'ukuri kwitaba umuhamagaro wawe muri ibyo bihe bitoroshye cyane mu gupfa no kuzuka kwawe ngire ngo hakuyemo ibindi bintu byinshi cyane dushobora no kuganira abantu badukurikiye nabyo bakaza kugenda babyumva kuko ndashaka ko tuza kuganira ikintu cyose kirimo umurimo w'Imana ku buzima bwawe kugira ngo no dukurikiye wese ashobora kwizerera muri iyo mirimo Imana yagukoreye maze ubundi bintu bikagenda neza cyane yego ushaka kumenya ubuhamya nda nibyo bwo muri ibyo bihe yego ntekereza hari ubuhamya mfite bukomeye cyane kunda ya cumi cyane abana b'abantu bakoresheje ikoranabuhanga ryabo ubuhamya no mwivuga butumwa sinjya nkunda kugenda ntabuvuze ntinyura abantu batinya amarozi yego kubera ko iyi Imana itaragukuraho amaboko nta kintu waba n'ukuri kunda ya cumi baje gukoresha ikoranabuhanga ryabo kugira ngo bizavugwe ko ari umura wananiwe hanyuma barandoga mukundoga Imana impana ibimenyetso mu buzima busanzwe nge sinywa amata nanabaho sinywa amata niyo mpamvu nayakwakirije ukanga ntago nywa amata ntago nigeze wigize uyanko cyangwa nuko wisanze nayanyweye uyu munsi bayandogeyemo gusa nibyo n'abana banjye bajya bambwira iyo bazanye amata mu rugo bati kandi ubu mama arimo burozi wayanywa kuko sinywa amata hanyuma nagize ikibazo icyo gihe ndarwara aribyo bakoze njya mu bitaro nzi ngo ni indwara isanzwe ngiye kwivuza nageze kwa muganga babura icyo bamvura kwa kundi babwira umuntu ngo buryamye aha bandyamisha mu bitaro ikigirumva nari ntwite impanga nge nkagira ngo ni ukunanirwa nyine kumura ariko abana b'abantu bashyizemo ikoranabuhanga hanyuma bantegeka kuryama kwa muganga nta kindi kintu bankorera bigeze ubwo bategeka umugabo aramubwira ati wowe uyategetse kwe kurya nk'urya umuti akanywa nk'umuti bivuze ngo nta kindi kintu njyewe nari nshoboye gukora nari narananiwe koko ariko nkumva ko n'imbaraga z'umunaniro n'imbaraga z'umubiri mbese urumva izo mbyaro zose kugera ku nda ya cumi nkaba ntwite impanga hanyuma ndyamye kwa muganga igihe cy'ukwezi mutwaraza kubasaba arababwira ati mwamfasha se uyu muntu akajya mu rugo byibura akaryama mu rugo wenda imirimo yakoraga yose tukayihagarika ariko akaryama mu rugo tukagabanya ibintu byo kugemura ibintu by'ibibazo bya stress dogiteri aramubwira ati uyu tuzava aha habonetse ibintu birapfuye cyangwa se akiza byaye niho tuzabamo hanyuma umugabo agera ubwo ko yabonaga ukuntu nanirwa ngo nafite ibintu binyonka uko binyonka amaraso akabura abadogiteri bapima bakabura amaraso na makeya nacaga muri uko garafurikanya mbese bakabona umunaniro ni wose nta maraso ntaki ariko hari impamvu zirimo kunyonka ayo maraso hanyuma umugabo arabasaba ati none basi mwabaga mwamubaga mugakuramo aba bana mukabashyira muri kuvezi hanyuma umubyeyi tukareba ko nawe twamuramira dogiteri aramubwira ati uyu mubyeyi abana baracyafite ubushobozi bwo kuba muri nyina twe nta kindi twakora ngo nari ndyamye mu bitaro ku muhima hanyuma ukwezi ngo kurangira ubwo twari twariyakiriye nyine nge niryamiye aho nta kindi kwa muganga bankorera hanyuma babandi urumva babikoze babonye ko hari bidahagije babona ko byanga bikunze nshobora kuzabaho kurumva ibyo bari bakoze ntibyahise binyica aho ndimo ndatinyura abantu batinya amarozi iyo ubaye maso ukabana na Kristo akaramata Yesu ashobora indwara zose n'amarozi ajya yarutsa utanyweye n'umuti urumva n'indwara ntazi ko mfite uburozi mu nda ntazi yuko kandi reba kurogerwa ku mpanga hanyuma ubwo ikintu bakoze umumama wari undwaje yambyukije saa kumi za mu gitondo yari inshuti magara ya yindi mbese inshuti y'urugo ya mbere
ariko nagira ngo nkubwire ngo ntaguzabona satana aje kumugaragaro satana zaca mu bantu ariko uko satana aca mu bantu ngo atwice imana nayo ica mu bandi kadutabara kadutabara uzabona imana imanutse ngize yonyine aho guzayibonera mu bantu rwose uko ni kuzabona satani nawe ukamubonera mu bantu satani ranyura mu bantu ngo atwice ariko imana igaca mu bandi kadutabara hanyuma satani yanyuze muri uwo muntu kandi ari we nshuti ya bugufi magara umudamu arambyutsa saa kumi za mu gitondo arambwira ati noneho byuka nsiga ngo uhaye ka cyayi njyewe ngiye kwa mutangana umugabo arampamagaye ngo murangurire njye kwa mutangana kumurangurira mwoherereza ibintu twari duturanye hafi aho ndamubwira nti saa kumi z'ijoro urasiga umaye icyayi ndabiki wagiye ntuzuka kimpa urumva nari ngeze muri yaka yo kudahaguruka naho ndari ukunterura ndamubwira nti genda sinywa icyayi kiri ijoro genda urakimpuje arambwira ati sibyuka nsiga ngo waye ka cyayi kuko nasanga inzara yakwishe kandi nshobora gutinda ndamubwira nti gisige hafi aho abo barwaza bandi bari bukime arambwira ati ndavuze ngo byuka nsige ngo waye ka cyayi noneho ba barwaza barambwira ati ariko ntukaruhanye n'umurwaza wawe byuka aguhe icyayi nk'uko abishaka za soni zirisha uburozi ndabyuka no kubaho umuntu n'ikinyabupfura ndabyuka anzanira amazi ndi borosa amaze kwiborosa urumva ni saa kumi za mu gitondo ndabyuka amaze kwiborosa yakinguye gato naryamaga ku rugi rwerekeye ku muryango yakinguye gato bigaragara ko ari uwari ugemuye yinjira n'icyayi akinjirana mu rutasi rwiza arampereza ampereje ndamubwira nsanga n'icyayi cy'amata ampereje ndamubwira nti mu myaka tubanye wabaho mu buzima wari wabona nywa amata arambwira ati nibagiwe kutanywa amata ariko aka gacyayi kurakanywa ndamubwira nyine ndakanywa gute kandi ntanywa amata kubizi ko n'igikombe banywesheje amata ntakinyweramo amazi hanyuma urampa icyayi cy'amata gute arambwira ati iki cyayi urakinywa byanga bikundi ndamubwira nti nyine ko ikintu gituma ntanywa amata ni impumuro yayo niba aryoha simbizi niba biha simbizi urakuramo impumuro hanyuma mbonenywe icyo cyayi arambwira ati reka nkubwize ukuri muganga yategetse ko ugomba kurya nk'urya umuti ukanywa nk'unywa umuti ntabwo ibinini ubinywa ubishaka inshinge ntibazi gutera ubishaka serumu ntibazi gutera uzishaka n'aka gacyayi ni kuri bukanywe ariko urakanywa ba barwaza barongera kandi bati wowe ujye wera wiruhanya n'umurwaza wawe kubera iki muruhanyamo ibintu mutakwishoborera byuka ukinywe n'ikikunanira barabireba yuko kikunaniye ndabumvira icyayi naragifasha njya nkunda kubwira abantu urya nta kintu kiryoha nk'uburozi icyayi narakinywe nibagirwa ko nahoze nsigana yuko ntanywa amata icyayi mbonye kitazi ngiye kugicagatisha cyari kiryoshye ukuntu ndangije ndamubwira urakoze ndi kumva amazi ijyaniraho arambwira ati hangana ukiranguze kose ukamaremo nushaka uyu munsi ntugire ikindi kintu wongera kurya ariko aka gacyayi kamaremo cya gikombe ndagifata ndakiranguza mare kukiranguza kwimpuhwe z'abarozi zibari ako kanya yabaye nk'uguye muri komariwe ahita asohora cya gikombe tasi yihuse ahita agihereza ku muryango ahita yinjira ahita ambwira ati mama Israheli urabizi nta muntu wakundwariza ndaha urabizi nta muntu wakubaho njyewe mpari ariko ngize ikibazo cyihutirwa ku kigo cy'ishuri barankeneye abana babirukanye ati kandi nta wundi ukenewe n'inge atugongeye mu bibazo by'abanyeshuri aturihangana nzagaruka nyuma y'iminsi itatu nk'umuntu niyumvagamo w'inshuti wa wundi wari usigaye nterura akanjyana muri dusha akankarabya bitewe n'ubuzima nari ndimo numva ndababaye cyane ariko numva nta n'ikindi ndi bukore arambwira ati ubu tuvugana mpamagaye papa Israheli agiye kukoherereza umurwaza ati kuko ngiye nzagaruka nyuma y'iminsi itatu ndabyakira hanyuma kimara kugenda ya mana itagiba uri kugenza njya nkunda kubwira abantu ngo imana iturebera aho twe tutareba iyi mana imenya ibintu twe tutazi iyi mana ikora ibintu twe tutabasha
hanyuma imana iba yandebeye ibyakozwe byose ihita ica muri baba dogiteri bahise baza kuntwara ko kanya baragenda bancisha muri ekografi uko bancisha muri ekografi ngiye kubona mbona abadogiteri bose banyuzuyeho ngiye kubona mbona abadogiteri nabo bazungu bose babazanye uko bari ndiho muri ekografi uwo munsi byarabacangaga bakansubiza ku gitanda bakangarura bancije muri ekografi inshuro nk'eshanu hanyuma ku nshuro ya gatanu baba banyandikiye gutaha ngiye uko banjyamishe ku gitanda ubwo urumva papa wabana amaze kohereza umunondo wo kunsigaraho akimara kuhagera mbona dogiteri wundi araje ati yuko akiryamye hano ntago azi ko bamusezereye papa w'abana bahita bamuhamagara bamubwira ko bamusezereye urumva nari ngeze muri ka yo kutabasha no kuvuga ubu tuvugana mu amaso yanjye ajya agira ikibazo simbasha kureba muri bibiliya ubwo numva ngo nifatishisha telefone kugira ngo bashyiremo ibinyuguti binini mbashe kureba dogiteri yaraje aransuzuma akajya areba mu maso kumva uburozi bwandenze bwazengurutse mu maso akajya mbaza tugira ikibazo cyo mu maso ni nkazunguza urutoki kuvuga byari byanze ariko imana ishobora byose nta hantu kure habaho imana itakura umuntu ngira ngo mpumurize n'abantu kabane niyo yaba ari kanseri iyi mana irayivura kandi bikemera indwara zananiranye iyo ariyo yose upfa kuba wagiriye Yesu icyizere ukamwikomezaho iyi mana irashoboye kandi iyi mana ifite imbaraga hanyuma dogiteri amaze kunsuzuma ambwira ati nta kibazo cy'amaso ugira ni nacyo amuhakanira kumva uburozi bwazengurutse mu maso bwankwiriye umubiri wose bahita ako kanya bahamagara papa w'abana araza baza kuntwara ndagira nkubwira ngo kunkura kuri cya gitanda cyo kwa muganga aho bangeza ahantu imodoka ziba ziparitse byari ikibazo abantu barahuruye buri wese akajya avuga ati kabaganga nabo basaze uri iyo bamureka n'undi kumwuka warurangiye bakamutwara muri serikere kare yari kumutwara neza ndagira nkubwira ngo ubwo ubuzima bwanjye bwasaga n'ubwahagaze byarangiye ariko imana itabura kugenza ibifite ukuntu izabigenza burya Yesu ajya aceceka ariko avize icyo azakora bangejeje mu rugo imana yakoresheje za gurupe z'abanyamasengesho ngira ngo nkubwire ngo kunda gusenga ibindi ni ukubeshya ubundi ujye wirebera imbaraga z'amasengesho ibyo zikora ba banyamasengesho uko bazaga bakarambikaho ibiganza bagasenga bakigendera bakagaruka abandi bakaza bakarambikaho ibiganza bakigendera ndagira ngo nkubwire ngo nta muntu wari ugifite isengesho asenga ku bwanjye barahageraga n'uwo numvaga bariteruye akabasha kuvuga abandi barahageraga bakarira gusa uwo numvaga abashije kuvuga yazaga akavuga ngo mana uyu ni umukiza nanjye nzagushima n'iryo basengaga hanyuma baba wa wundi wakoze ibyo avuga ngo nyuma y'iminsi itatu kuko uwo munsi twahise dutaha twaramuhamagaraga twari duturanye hafi aho ntiyongeye kwinjira muri urwo rugo ntiyongeye kugaruka mu rugo mutwaraga muhamagara ati kutaza kutureba kandi twatashye ati mwihangane nagize ikibazo nzaza ejo ejo yamuhamagara ati mwihangane ndaza nimugoroba yamuhamagara nimugoroba ati mwihangane ndaza mu gitondo ariko twe ntitukamenye ibyo ari byo tukumva n'ibyo kumbe njya kuva mu bitaro ubwo nahagaze kuri uwo muryango barimo kunterura babuze uko banterura ngo bangeze ku modoka aho bagomba kuntwara umudogiteri umwe araza imana ijya yisigariza abantu njya nkunda kubwira abantu ngo inyuma y'umuntu hari undi modoka yabwiye esiteri ngo naho wakwicecekera mu gihe gisa n'iki wowe naho wakwicecekera nta kizabuza abayuda gutabarwa bakoroherwa binyuze mu bandi aramubwira ngo ariko wowe n'inzu ya so muzagibwaho n'urubanza hanyuma imana yaciye mu dogiteri umwe araza aranyegera ambwira ati rero mama israheli ngiye kukumenera ibanga ry'abaganga ati ubu ngubu wabonye ko twagutinzeho muri ekografi ati burya ikibazo cyawe cyaducanze ati utagira ngo kugusezerera ati ubu ni ukugira ngo urebe ko wakwivuza cyangwa niba ari ugusenga ugenda usenge ati ntago nzi ubuzima ati kuko twakurikiranye ati dusanga mu mbyaro zose wabyaye ati wabyariraga mu rugo kandi uko niko Yesu yagiye abigenza kuko nabyaraga nk'abaheburayo nabyariraga mu rugo imbyaro nyinshi hari n'uwo nabyari uwo wa gatandatu we namubyariye ahantu ku mugina mu ntara yindi nagiye kwishakira imari ntizanira uruhinja n'imari hanyuma umudogiteri arambwira ati twakurikiranye amakuru yawe yose dusanga wabyariraga mu rugo ariko iyi nda ni rwo rupfu rwawe ati utinda gato ati aba bana uzabasiga ari imfubyi abwira umutware ati rero
ati mpamvu twamutinzeho muri ekografi ati kibazo cye cyaducanze nk'abadogiteri ati rimwe twabonaga umwana azavuka neza undi tukabona bazamubaga tukibaza ukuntu umwana umwe bazavuka neza undi bakamubaga ati bikaducanga ati ubundi tukabona ababana ati tukabona ni nk'ibintu by'ibihu tukabura abana ati ubundi twabishyira muri ekografi ati tukabona n'amazi gusa tukabura abana ati mbese ibyo byaducanze ati rero umuntu twaye si umuntu ati nubwo umucyuye ati afatwa mu gitondo aramubwira ati afatwa mu gitondo umugaruro atafatwa n'igicurane umugaruro afatwa n'inkororo umugaruro atafatwa n'agahere ku mubiri umugaruro ati kuko uyu nta muntu cyuye atahubwo uzatabaranya aramubwira ati noneho twara nimero zacu za telefone agifatwa uzaduhamagare tukuzanira ambulance ati niyo yatabara vuba atari kwisa umuntu twaye hanyuma ubwo nimero z'abadogiteri tuba turazicyuye tugeze mu rugo iwacu mutwara bibwira mudugudu wacu yari afite imodoka arayizana aravuga ati iyi modoka ni ya mama Israheli afatwa ku manywa umpamagara afatwa nijoro umpamagara ati kuko ataducitse abana ntitwabasha kubarera urumva Imana itari yatanze ingabo burya ari ukuntu Imana ijya idutangira ingabo nyinshi zigapfa ariko tukabaho ntiwamenya uko Imana ibigenza rero muri mbyuze umwuka wera avuga ngo sinzi uko ubigenza sinzi n'uko ubikora ariko icyo nzi ni uko iyo utegetse birakunda bavuga hanyuma ngo ngere mu rugo rero urumva nari ngeze muri ya kanoneho usibye ijuru ryonyine ryahabaye kwari uguterura banshyira hanze bakongera bagaterura bajya kunjyana mu nzu ubwo iyo bansigaga kuzuba iyo babaga bagiye kure ryarahanyiciraga niho havuye ijambo rivuga ngo kwanura mama Israheli birarangiye iyi imvura yagwaga bari kure ubwo bazaga birukanka cyabaga telefone akabavuga ati nyamuna mudukurire mama Israheli kuzuba mudukurire mu mvura ati kubera yuko ati twasimusize kuzuba twamusize hanze none imvura iraguye byitwaga kunyanura rero hanyuma ya mana rero itabura kubigenza ndi kugutangariza wowe unyumva n'unkurikiye nukuri ntutangazwe n'ikome ry'ibigeragezo rikuriho ntutinye abarozi kubera ko Yesu wenyine yavuye mu gituro yasizananije Satani hanyuma Imana yo mu ijuru ikintu yakoze ni iki ngo nzamenye yuko ibi bintu ari uburozi no kuvuga ngo navuye kwa muganga nagombaga kubyara ku itariki 28 z'ukwezi kwa gatanu kwa muganga baraguhaye ariko kwa muganga bo baramwanga ngo ku itariki 14 z'ukwa gatanu baravuga tuzabugarutse wabubyaye wabutabyaye tuzagufasha hanyuma ku itariki 10 Imana yacu iza mbere ku itariki 10 nafashwe n'ikitwa diyare ikomeye cyane mu rwego rwo hejuru banjyana kwa muganga bagira ngo barebe ikibazo aho kivuye ngeze kwa muganga babura indwara kandi barambwira ngo abana nibazima nta n'ikibazo bafite mu nda nibyo ndi kuvuga nta burwayi bari kubona hanyuma biba ngombwa ko bongera bangarura mu rugo ubwo ni ku itariki 10 kandi ngomba gusubirayo kuri 14 kuri 14 niho bari biteguye kumbaga hanyuma ngeze mu rugo cyankunda kubwira abantu ngo iyi Imana itavuga njyewe sinayisenga itavuga sinayikurikira hari abantu bajya bibaza ngo Imana ivuga ite Imana iravuga kuko yaguhaye umunwa nayo iravuga kuko yaguhaye amatwi irumva ni ukuri kandi turemye mu ishusho yayo turemye mu ishusho y'Imana kuko yavuze ngo tureme umuntu asenatwe bivuze ngo ukuri niko n'Imana iri ubundi twakwimenya tukiha agaciro twamenya abo turi bo hanyuma Imana ica muri ba bantu baje kunsura ngeze mu rugo waje kureba impamvu ngarutse kandi nari nasubiye kwa muganga yego Imana ibacamo umwana uzahita avuga ati ndu witeka burya nagukizaga amarozi ntuzasubire kwa muganga utari wumva ibimenyetso utari wabona ikimenyetso na kimwe cyo kubyara hanyuma ubwo njyewe nk'umuntu mpita nkurura ya nshuti ya bugufi mpita muhamagara ndamubwira ni wanze kuza mu gatege mfite mu mwuka mfite nabona imbabarira uze wihuse ndagushaka byihuse nkubwira imirimo y'Imana nkubwira ibitangaza by'Imana imbabarira ariko nongere kumakanira yarankundi yaraza kigera mu rugo yasanze bamaze kunshyira mu buriri urumva yari yanshuti ya bugufi
no mu cyumba cyanjye ntiyahatinyaga. Birumvikana. Baramubwira bati noneho musange mu cyumba twamugejeje ku buriri. Akisanga mu buriri, nzamura agatege nari mfite, nawe byumva uburyo nari nzahaye muri ayo mezi. Ndamubwira nti wabaho mu buzima, wabaho wowe. Wari wumva umuntu Imana ikiza uburozi atanywe uyu muti. Wari wumva umuntu Imana ikiza uburozi atarazi kaburwaye. Imana yankijije uburozi, Imana yankoreye ibitangaza, ntimbwiye ko inkijije uburozi. Mbese ndamubwira ahita afata telefone, ahita yitaba nk'uwitaba telefone, arambwira ati buretse ndaje numva ubwo buhamya. Ndamubwira nti wujya, nti buretse ubanze wumve, ni icyo ngutangariza. Wamenye ko ari we wabikoze? Ariko we nari ntaramenya ko ari we. Kandi nawe we kuko yigeze yasenga Imana ivuga, ahubwo we yaraketse ko namumenye. Kuko naramubwiye nti iyi Mana itureberaho aho tutareba, iyi Mana ikora ibintu tudatekereza. Ntikubona inkiza uburozi nari nzi ko mbufite, ikankiza uburozi nari nzi ko naburiye. Ntireka nkubwire ntikintu kimbabaje n'uyu murozi ntagiye kurimbuka azize ubusa. Ntikubera ko iyi Mana yankijije uburozi ngewe ikoresheje abantu baturutse muri muryi cyangugu baje bayoboza mu rugo bwari bunyishe mpfuye ndazuka. Niyi Mana rero ntago izanteza abarozi, nzaryama mpfe, ni yewe ninzajya muhanda zingonge, ariko ntago nzicwa n'uburozi. Ntikirazira kikaziririzwa n'uyu murozi agiye kurimbuka azize ubusa. Ntago iyo Mana izabane ahita afata telefone amwanga ngo ubuhamya bwawe ndumva bufatika ngo nzagaruka kubwumva ejo. Arinda ataha ntarima namenya ko ariwe. Nanjye ntazi neza byari byo aho byaturutse iby'uburozi. Hanyuma ya tariki 14 iragera, kuko nzi ko Imana yambwiye ngo sinzasubira kwa muganga, ntegereza ikimenyetso ndakibura nigumiraho sinasubira kwa muganga. Hanyuma muri iyo minsi mu rugo nabwiye ko turera abana benshi, twari dufite umudamu waje mu rugo afite agahinja yabuze aho aba turamwakira. Hanyuma umutware amabwiriza iby'agakiza. Uwo munsi umudamu ku itariki 24 yari ari bubatizwe. Urumva ndacyaterurwa ahandi, ndacyanikwa nkanurwa. Hanyuma ku itariki 24 we yagombaga kubatizwa. Umutware arambwira ati rero ubwo nagira ngo nkubwire ukuntu twamenye ko ari uburozi n'uwabikoze. Yego. Umutware arambwira ati rero mama Ishimwe yabatijwe, reka mbanze njye ruguru hano kumwakira. Ati hanyuma ndaje uhumure ntacyo ubabwa abana bari bamuherekeje kwa kundi baca mu midugudu mbese n'utugoma bagenda babyina baherekeje umuntu wese wabatijwe. Aba ariko nawe bajya kumusanganira. Akihagera cyankunda kubwira abantu ngo dufite maneko yitwa Mwuka Wera. Hejuru cyane. Ajya tunekera akatumenyera amakuru yizewe, kandi Yesu yaravuze ngo simbasize mwenyine, simbasize nk'imfubyi, ahubwo mbasigiye umufasha. Hanyuma Mwuka Wera rero yari yarangije kuneka amakuru y'iwanjye ayageza ku wundi mukozi w'Imana. Mutwara agihinguka muri abo bantu, umuhanuzi baramufasha. Aramubwira ati umva uko Uwiteka avuze, avuganye nawe ko iwawe hari umugore waburi ukerekezo, n'abaganga baramwirukanye, ariko ndi Uwiteka ndatabaye, agiye no kubyara neza. Mutwara aramufata ati ntucika rero, ati tugende arahari koko, tugende ujye kumusengera. Ubwo baraje nyine bansanga mu rugo, ndagira nkubwire ukuntu namenye neza amakuru yizewe yuko narozwe. Ubundi numvaga ari ibintu biri aho nyine. Muhanuzi akihagera akinkubita amaso yavuze ijambo rikomeye ntajya nibagirwa mu buzima. Yavuze ngo igitangaza gitunguranye gitunguye benshi gitunguye n'uwakoze ibi, urabyaye byihuse. Avuga n'umunsi ku wa gatatu. Imana ivuga ikavuga n'umunsi, iyi Imana irahambaye. Arangije arandeba arambwira ngo ariko ubundi wakoze ibi ngubu n'umureba. Arambwira ati umudamu mugufi utari mugufi kandi utari muremure, ati inshuti yawe ya bugufi aguha ibimenyetso byose, dore niyo yakoze ibi. Ntabwo nabishyikiraga kuko numvaga nta muntu wandoga. Hari igihe ubaho ukumva ko nta muntu ukwanga, ukumva ko ntacyo mupfa, ukumva ko ntacyo wamuhemukiyeho cyatuma guhemukira mwe nako kageni. Hanyuma numva simbishyikira, ariko iyi Imana izi n'amasura yacu. Imana irambwira ngo inzobe itari inzobe, igikara kitari igikara. Bivuze ngo inzobe itari inzobe ni uko uwo muntu yari yararangije kwisiga mukorogo. Imana izi amasura. Igikara kitari igikara ni uko yari igikara ariko akaba atakiri igikara kuko yisize. Imana irambwira ngo ni inzobe itari inzobe, igikara kitari igikara, dore ni uwakoze ibi. Ndavuga ni oya, ntawe ndi kubona. Umuhanuzi arambwira ati rero
sinjya mvangirwa. Ati Imana yampamagaye, ati yambuje telefone ngo batazangira ikigirwamana. Ati none ndabona ibyo nkubwira byose, ati wowe utari kubyumva. Ati icyo ngiye gukora, ngiye kugusengera, ubundi Imana izasigaye gusobanurira. Ndamubwira ni okay. Mu gategeke nari mfite sinabashaka kuvuga kwari kuzunguza amaboko cyangwa umutwe akabona ko mvuganye nawe. Arangije atamwanga ngo ukimara kubyara Imana iramwe ngo ntuzagire uho umwana wawe. Ndavugana nakubonye kare ko wavangiwe ku mutima ariko burya bakureba. Arangije arambwira ati ngiye kugusengera Imana isigare gusobanura ibi bintu. Mudamu arasenga, amaze gusenga aragenda. Icyakoze Imana imukoresha umukwabu mu gipangu aho mu rugo. Imana imukoresha umukwabu ahanurira abantu, mbese akora umukwabu. Imana ikora umukwabu biragaragaraho ngaho ko Imana ikoze umukwabu, ariko nigize igakora karasisi. Mbese arangije aritahira mu gitondo, mutwara arabyuka ajya gusanganira aba, ajya gushaka ibyo bya bindi byo kumfasha nyine. Yarazinduka akajya gushaka ibintu byo gutogosa, akajya gushaka amaji n'amabetrave, akajya gushaka inanasi, ibintu nk'ibyo bigarura amaraso. Ariko nubundi amaraso yari yaranze barayabuze. Hanyuma ngo ahagere akicara, ba bantu baraterana. Iwacu hakunda kuba abantu cyane, mu gipangu haba abantu benshi cyane. Hanyuma bateranye, umwe aravuga ati rero Papa Israheli wajya gutuzanira abahanuzi, ubundi ukatuzanira abavuga butumwa, ubundi ukatuzanira abakozi b'Imana, atareka ejo wazanye Imana. Mpita mbabwira noya, ntimo mwagakize kuko njye yamvangiriweho. Mutwara ati rero nubwo yavangiwe ariko abandi yabahanuriye iby'ukuri, umuhanuzi avangirwa ku byo afite, wihangane. Ndamubwira noya, yari yavangiwe. Noneho wa mudamu wacu wakijijwe, umwari wabatijwe, ahita avuga ati nimumubeshyere ko yavangiwe. Ati njyewe yambwiye iby'iwacu, ambwira ukuntu naturutse cyangwa ngo nkarindagirira Nyabugogo, ambwira ukuntu nagiye ku rusengero bakantura ku rusengero, ambwira ukuntu mbaye hano n'ukuntu nzava. Ati nago yavangiwe. Ati urashatse kuvuga igikoma avuga amata. Ndamubwira nti Imana yacu ntigivangirwa. Niba ari igikoma yagomba kuvuga igikoma, ariko kuva yavuze amata ni amata yavangiwe. Umudamu ashaka kumudefanda, kumbi kwa kundi tuburana Imana izi ubwenge. Urumva sinari nkibuka neza ko nigeze mu icyo cyayi cy'amata. Nta nubwo nigeze mbwira umutware ngo nanyweye icyayi cy'amata, nta n'umuntu nigeze nabwumva nahise ngwa muri koma. Njyewe naje nyine umuntu uri muri koma. Imana ihita inzanira kamera ndi kunywa cya cyayi cy'amata. Noneho mbona kuzamura akajwi mbaza umutware ni icyayi cy'amata burase amata? Arambwira ati ni amata orijinali. Muhanuzi we yarebaga amata ibyo kureba ko ari icyayi ntibimureba, ahubwo mbwira aho wakinyweye. Kumbe mpita nkurura na ya suru kwa yimbwiye, mpita nkurura na wa wundi wakimpaye, mpita nkurura uburyo na kimwe. Ndavuga nti Imana izigukiza. Hanyuma Imana yakoze ibitangaza nk'uko yabivuze, igitangaza gitunguranye gitunguye benshi, gitunguye n'uwakoze ibi. Abana nababyariye mu bitangaza by'Imana, za mpanga nazibyariye mu nzira ku muhanda ku giti cy'inyoni, ndimo nsiganwa njye kwa muganga banjyana ngo njye kubyara impanga. Iyo si Imana twabonye? Imana ihambaye. Iyo Mana yahabaye icyo gihe se? Ibyawe ugira ngo byayinanira? Imana yankijije ubwo burozi se? Ibyawe byayinanira? Iyi Imana iracyakiza kandi iracyakora. Abantu mutinyuke, wowe gera Imana cyane, hanyuma uyisenge ushyizeho umwete. Ikintu Imana yanga ni icyaha, ntabwo yanga umunyabyaha. Ahubwo wowe itandukanye n'ibikurega, itandukanye n'ibyaha, ubundi Imana izatugirira neza. Imana ishimwe cyane. Waramubabariye cyangwa yaza gusa yagusabye imbabazi? Aravuga ati gutya na gutya. Imana uzikunoze ubwenge. Ubwo muri iyo minsi maze kubyara, mutwara umva yahise amuhamagara ati mama Israheli arabyaye, ngwino udusange kwa muganga. Ati ndaje. Arongera tuva kwa muganga ati ngwino ureba abana. Ati ndaje. Noneho mu gihe nicaye mu rugo ndi guha abantu ubuhamya bw'ibyari bimbayeho, nubanza koko bya bintu byari ukuri, wa muhanuzi aragarutse. Twari turimo kwitegura kwita abana, gusohora abana. Wa muhanuzi aragaruka, numva arasuhuje, arambwira ati mama ibyo nahanuye warabibonye? Ndamubwira nti mukozi w'Imana, ntabwo wavangiwe byose, narabibonye. Uko wabihanuye byose niko biri. Ahita ambwira ati dore kandi wari wabikoze. Ati ngibi birenge bye ndimo ndabibona biraje. Ati kandi aje gusaba imbabazi, atuzahita umubabarira nta kindi urebyeho. Arambwira ati Imana irambwiye ngo fata imbabazi hano vuba, atuzahita umubabarira nta kindi urebyeho.
ako kanya ubwo nari narangije no kumubabarira nta kibazo nongiye kugirana nawe gusa kuko ijambo ryambwa ngo nyiri cyayiruka na umwirukankanye yatinyi wanje kugeza na bugingo n'ubu niyo twahura mu muhanda wahita yirukanka niyamvugisha niyansuhuza nuko byarangiye ariko kuri nje nta rubanza nyimubaraho niyo mutunguye nge ndagenda ngahita muhobera amubwira nta makuru bimeze gute none se nibi byo yagambire shitani yaramushutse imana ikantabari kandengera nta rubanza nagirana nawe kuko guhora no kuwiteka ugiye kugirana urubanza nawe wabukishinje ibindi byaha waba wikururira umuvumo ariko guhora no kuwiteka ahubwo mpora ninginga imana kizongera imuhagakiza yongera asubire ku rufatiro Shambo ryambwe ngo dusabira abanzi bacu. Dusabira abanzi bacu. Mama nukuri ndishimye cyane kubwo imirimo Imana yakoze. Ari jambo rivuga ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye. Natwe twese ubu turishimye. Natwe turishimye rero kubwo ibyo bikomeye cyane Imana yakoze kuri wowe kuko natwe twizere ko tudashidikanya ko yakoze biriya n'ubundi naho yagiye n'ubundi iracyakora izanakomeza nakore. Iracyari mu kazi cyane umuntu ushobora kwibaza uyu munsi buzima bameze gute n'abana urumva nibyo bitoroshye cyane muri ako kazi ubundi ni kihe kintu gituma udateshuka cyangwa se ngo utezuke ku cyo Imana yavuganye nawe iyi Imana nayiboneyemo byinshi Imana nayiboneyemo amahoro nasanze muri Yesu ntanda hari amahoro nk'ari abantu bajya bavuga ngo barya firingi ariko nasanze nta firingi nko kwibera muri Yesu udatambitse ibirenge ariko nacyabwira abantu ngo gukizwa nabi bitera umwako ukibera muri Yesu udatambitse ibirenge iyi Imana irwana urugamba wowe utarwana kubera ko iturebera aho tutareba iyi Imana igikuza abana nabonye ukuntu abana banjye bakura nkavuga ni Imana ibi bikoze haleluya amen hanyuma njya nkunda kubwira abantu ntagarukurata abana ahubwo ni imirimo y'Imana kugira njya nkunda kubwira abantu ngo mfite musaza wanjye wabuze urubyaro iyo biba bishoboka namuhaho urubyaro ariko kuko bitashobotse mbese ihanganira igicuku utegereze igitondo iyi Imana itanga urubyaro abantu bihebye mwihangane cyankunda kubwira abantu none se kuvuga ngo wabuze urubyaro ngo umaze imyaka myinshi Sara yabyaye afite imyaka ingahe ntago yabonye urubyaro muzabukuru wowe suzi ugute kutazarubona wikwicira hiteka wikugirira nabi ikomeze ku mana gusa wowe uyiringire kuba ko nasanze ishobora ibintu bidashoboka ikintu kitwereka ko ari Imana nuko Imana ikora ibihabanye nibyo twe dutekereza mwe kwigirira nabi Imana iracyakora cyankunda kubwira abantu niba Dawidi yaravuze ngo umunsi umwe gusa imbere y'Imana n'imyaka igihumbi uzumaze ingahe kubyo wakumva ko ibyo Imana yavuze bitinze yirindire wirambirwa we kwitotomba wowe uyitegereze iyi Imana ishakira akora nukuri mbere ko ndasoza ikiganiro ko ndanubasha kuzasura uyu muryango wanyu kandi Imana ibidushoboze nukuri ahubwo nandi gutekereza kugira ngo yera dusoze ni uwihe butumwa nirihe jambo n'icyo kintu wabwira abantu badukurikiye mbere yuko yenda dusoza kugira ngo wumvise buno buhamya na n'ikintu kintu acyumvikana gisigarane ubu ndi gufashwa n'ijambo rere muri Yesaya 54 yego murongo wa 10 na guhera ku murongo wa 11 no kuri reka tunyaruke tujye muri Yesaya kantu arambure ngego n'abantu badukurikiye nabo bafate bibiliya zabo nabo tujyane Yesaya 54 reka duhere ku murongo wa 11 reka dusome mu izina rya Yesu turi muri Yesaya 54 dore ku murongo wa 11 haravuga ngo yewe urengana haravuze ngo yewe urengana uhungabanywa n'inkubi y'umuyaga ugahungabanywa n'inkubi y'umuyaga ntuhumurizwe ntuhumurizwe amabuye yawe
nzayateraho amabara meza. Bivuze ngo ye urengana, ntago nzikikurenganyije. Niba ari uburwayi, niba ari ubukene, niba ari ibibazo, niba ari ibigeragezo, niba ari ukanga n'imiryango, ye urengana ni wowe ubwiwe muri uyu mwanya. Ye urengana ugahungabanywa n'inkubi y'umuyaga, ntuhumurizwe. Bivuze ngo wabuze gihumuriza, bivuze ngo wabuze cyakurengera, ariko humura, ye urengana ugahungabanywa n'inkubi y'umuyaga, ntuhumurizwe. Ijambo ravuze ngo amabuye yawe nzayateraho amabara meza. Imfatiro zawe nzazishingaho safiro. Imfatiro zawe nzazisingisha safiro. Komeza. Iminara yawe nzayubakisha amabuye abengerana. Iminara yawe nzayubakisha amabuye abengerana. Kandi urugabano rwawe nzarushingisha amabuye anezeza. Kandi uhumure utuze umutima, urugabano rwawe nzarushingisha amabuye anezeza. Abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka kandi bazagira amahoro menshi. Abana bawe bose, bivuze bose, ntago ivuze umubare. Abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka kandi bazagira amahoro menshi. Uzakomezwa no gukiranuka. Uzakomezwa no gukiranuka. Nongera ngutangarize ngo uzakomezwa no gukiranuka mu byo urimo byose. Nta kindi kizagukomeza kereka gukiranuka. Agahato kazakuba kure. Agahato kazakuba kure. Kuko utazatinya. Kuko utazatinya. Uzaba kure y'ibiteye ubwoba kuko bitazakwegera. Uzaba kure y'ibiteye ubwoba kuko bitazakwegera. Ahari bazaterana ariko singe uzaba ubateranije. 15 haravuze ngo ahari bazaterana ariko singe uzaba ubateranije. Ahari banateranye aya masaha, ahari se baraye bateranye, ahari inama zagukoreweho, ahari ntuzi ibyaguteraniyeho, ahari bazaterana ariko singe uzaba ubateranije. Uzagukoraniraho wese azagwa ari wowe azize. Isezerano ravuze ngo uzagukoraniraho wese wowe nukiranuka. Kubera ko uzaba wakomejwe no gukiranuka. Kubera ko agahato kazakuba kure. Kubera ko uzaba kure biteye ubwoba. Uzagukoraniraho wese azagwa ari wowe azize. Ariko dore ninge urema umucuzi uvugutira umuriro w'amakara agakuramo icyuma akoresha umurimo we. Ngo dore ninge urema umucuzi uvugutira umuriro w'amakara agakuramo icyuma akoresha umurimo we. Kandi umurimbuzi namuremeye kurimbura. Ihangane mama, ihangane papa wo nkurikiye. Umurimbuzi ni data wamuremye, nawe yaramuremye. Mu byo yaremye nawe yaramuremye. Kuko Bibiliya ntibeshya. Bibiliya ntivange n'ubuhanuzi butavange. Ravuze ngo umurimbuzi namuremeye kurimbura. Aleluya. Amen. Ariko umva none isezerano Imana igiye kugusezeranya amasaha 17 ikomeza. Ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira icyo igutwara. Humura tuza umutima, nta ntwaro ngo ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira icyo igutwara. Nubwo umurimbuzi ariyo yamuremye, nubwo umurimbuzi ariyo yamushyize mu isi, ariko humure wowe ahari bazaterana koko. Ariko si uzaba ubateranyije. Data wa twese avuganye nawe ngo si uzaba ubateranyije. Ahari bazaterana ariko si uzaba ubateranyije ngo ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira icyo gutwara. Kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo ni byo umurage w'abagaragu b'Uwiteka, kandi niko gukiranuka kwabo guturuka aho ndi. Aleluya, aleluya, aleluya. Iryo sezerano ntagari ry'abasinzi n'abasambanyi. Iryo sezerano ntagari ry'abakora urugomo. Iryo sezerano ngo ibyo nibyo murage w'abagaragu b'Uwiteka. Nabubaha Imana, nabakiranukira Imana, nabagerageza gukizwa. Ihanganira igicuku wicayemo icyo ari cyo cyose. Ihanganira igicuku waba urimo icyo ari cyo cyose. Ihanganira igicuku utegereje igitondo. We nukiranukira Imana. Ijambo riravuze ngo ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira icyo gutwara. Si uko batazicura, si uko badacura ibico, ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya. Wowe niba Imana iri mu ruhande rwawe, mubisha ntawe turize Uwiteka. Yesu nashimwe. Aleluya. Ijambo riratubwiye ngo ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira icyo gutwara. Ngo kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo ni byo murage w'abagaragu b'Uwiteka.
Yesu nashimwe. Amen. No murage wabagaragu buwiteka ngo kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka hondi ni kuwiteka avuga mwakire neze ijambo ry'Imana. Turishimiye Imana. Nakubwira ngo turize uwiteka. Yesu nashimwe. Jambo ratubwiye ngo ye urengana. Ugahonga banywa n'inkubi y'umuyaga ntuhumurizwe humura amabara ya amabuye yawe hazayateraho amabara meza. Amen. Fatiro zawe bivuze ngo naho wumva ko wishingikirije Yesu azateraho safiro. Yesu nashimwe. Fatiro zawe ari wishingikirijeho humura. Yesu ntagaza asenya urugabano rwawe. Wowe n'umukiranukira, wowe n'umwiyambaza. We Yobu we yabivuze neza haravuga mu bice bitanu ngo ari igihumba shatse Imana. Imana akaba rero negurira ubugingo bwanjye. Ubwo rero nawe va mu byo wibwiraga, va mu byo watekerezaga, ahubwo wegurira Imana ubugingo bwawe. Wowe shaka Imana, shaka Imana bigishoboka kibonwa. Izakurengeraho utari kwirengera. Zagutabaraho ababyeyi bananiwe, zagutabaraho abavandimwe bananiwe, zagutabaraho bankere ntacyo bakora, zakurengeraho badadi byabacanze. Izagutabara Imana irabishoboye, irihagije ijo gutabara. Yewe ntago igombera ingabo nyinshi. Imana nabonye iseruka ikarwana. Imana nabonye iseruka igatabara, nabonye iseruka ikarengera abantu bayo. Iravuze ngo ariko nta ntwaro nimwe bacuriye kukurwanya zagira iki gutwara. Nubwo warebaga imbere ukabona nta kigenda, ukareba inyuma ukabona nta butabazi, ukareba hirya ukabona hino, mbese ukareba ni imisozi gusa. Ariko humura, muri yo harimo amahoro, muri yo harimo ubuzima, mu Mana harimo imbaraga, mu Mana harimo kubaho. Imana itugirire neza kandi Imana idutabare. Wowe ikomeze ku Mana kandi uyishingikirizeho, ntacyo uzabura humura, nta nicyo uzaba, kubera ko ari yo yonyine ifite ubugingo bwawe mu kiganza cyayo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Turishimiye Imana. Imana ijambo ryawe rimuri imfasha cyane. Ngira ngo abantu badukurikiye, yenda mbere ko dusoza nimero ya telefone yanyu umuntu ashobora kuba yababonaho mu buryo kugira ngo bashe gukorana umurimo w'Imana ni gihe. Nimero yanjye 0783 780 113. 0783 780 113. Mana ikumugisha cyane. Kandi tunayishimire ko abanye natwe. Mana zo tugushimire cyane. Ngire ngo nkuko twatangije isengesho, reka tunayishimire ko yabanye natwe kandi ikomeze no kubana natwe. Numvaga naririmba indirimbo iri kumfasha cyane. Nta kibazo, mbere yuko wenda usenga gusoza uyiririmbe nayo nkuko twabitangiye, tubari nako tunabisoza. Imana igumugisha. Indirimbo irimo ubuhanuzi. Aleluya, aleluya, aleluya. Ngira ngo mbwire umuntu unyumva, dushingiye kw'iri jambo twari turimo. Aleluya. Ijambo twari turimo rivuga ngo ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira iki gutwara. Abantu bajya bagira ubwishingizi, abantu bakagira ubwishingizi mituelle de sante, abantu bagira ubwishingizi emimayi, abantu bagira ubwishingizi assurance bubaho. Ariko nagira ngo utangarize ngo hari ubwishingizi bukuri, ubundi bwishingizi, ubwishingizi Yesu. Aleluya. Reka ndirimbe uyu muririmbyi. Hari umwishingizi mituelle de sante, hakaba assurance umwishingizi nyawe, hakaba na Yesu umwishingizi burundu. Byose ni ngombwa ariko cyane Yesu, kuko ahandi hose mu mwaka urahora, udafite Yesu urahora ugahomba. Hari umwishingizi mituelle de sante, hakaba assurance umwishingizi nyawe, hakaba na Yesu umwishingizi burundu. Byose ni ngombwa ariko cyane Yesu, kuko ahandi hose mu mwaka urahora, udafite Yesu urahora ugahomba. Yaje gutabara ntabwo areba uburanga, ntabwo areba aho utuye cyangwa se aho uvuka, areba umutima ukiranutse cyane. Byitwa karande bikaranda bihunga, ukaba umubosi kubera gusenga, Mana yabireba ikakongeza manda. Yaje gutabara ntabwo areba
urangana bwa reba utu cyangwa sahuvuka are umuti mukiranutse cyane byitwa karande bikaranda bihunga ukaba umubosi kubera gusenga mana yabire bikakongeza manda mu buzima bwa ukeneye umutabazi kandi ugutabara hora hafi yawe nta wundi ni Yesu wapfuye akazuka mwizere burunda kubera umutabazi mu buzima bwa ukeneye umutabazi kandi ugutabara hora hafi yawe nta wundi ni Yesu wapfuye akazuka mwizere burunda kubera umutabazi yaje gutabara ntabwo areba uburanga ntabwo areba hutu cyangwa sahuvuka areba umuti mukiranutse cyane byitwa karande bikaranda bihunga ukaba umubosi kubera gusenga mana yabire bikakongeza manda Yesu nashimwe amen haleluya haleluya amen ndi gufashwa n'ijambo riri muri Luka ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka 2:7 murongo waho wa 11 umutwe w'ijambo ravuga ngo azura umwana w'umupfakazi yego ukeye ajya mu dugudu witwa Nayini yego abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe Mm-hmm. Ageze hafi irembo ry'umudugudu ahura n'abikoreye ikiriba Ego. Uwari wapfuye yari umwana w'ikinege kandi nyina yari umupfakazi mm-hmm. Abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari bamuherekeje mm-hmm. Umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi aramubaza aramubwira ati wirira mm-hmm. Yegera ikiriba agikoraho abakikoreye barahagarara ati mm-hmm. Muhungu ndagutegetse byuka mm-hmm. Uwari upfuye arabaduka atangira kuvuga Yesu amusubiza atangira kuvuga Yesu amusubiza nyina bose baterwa n'ubwoba bahimbaza Imana bati umuhanuzi ukomeye abonetse muri twe kandi bati Imana igendere ubwoko bwayo iyo nkuru y'ibyo yakoze yamamara Yudaya hose no mu gihugu cyose giherereranye naho amen Imana ishimwe amen nakire neza ijambo ry'Imana turishimiye Imana yavuze ngo iyi ni inkuru Yesu yakoze nayo babukeye ajya mu mudugudu witwa Nayini abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe ageze hafi y'irembo ahura n'abantu bikoreye ikiriba uwari upfuye yari umwana w'ikinege hanyuma nyina yari umupfakazi umubyeyi nta kindi cyari kumubesha muri uyu mudugudu yari yarapfakaye icya mbere yagombaga guhita ava muri uwo mudugudu mama Imana iguhe umugisha cyane kandi n'umugisha waradukurikiye reka dufate uyu mwanya maze dushime Rugira Imana Data yabanye natwe kandi kwagure ngire ngo tuzagaruka dutarame turirimbe tuzagaruka dutarame dusenge tuzagaruka dutarame tugire kuri ubundi buhamya nifuza neza ko nanasaba Imana ngo dushoboze bizagende neza cyane ubuhamya turabufite bwinshi kuko ubuhamya bwo bari bwinshi kubyo umuntu aba agiye acamo ni byinshi murumva muri izo mbyaro buri mwana agiye yifitiye ubwe buhamya ubwo nagiye nca muri make mbese hanyuma natangarizaga abadukurikiye ko iyi Imana yacu ari umukozi w'umuhanga hanyuma tujye gusenga n'Imana dusengera mu ijambo riri muri Yobu 5:12 ubarije tugiye gusengeramo hanyuma wowe wumvaga wihebye umenye ko Imana ishoboye wowe wumvaga uri kure nta kimana idashobora wowe wumvaga ibibazo bikubanye byinshi nta kimana inaniwe wowe ugiye kwiharira icyubahiro cyayo birashoboka ko wagerageje kwirwanira ukishakira icyubahiro ukagerageza kwishakira ubwiza ukagerageza kwishakira ibikunezeza birashoboka ko ibyo byose byakunaniye noneho gerageza Yesu reka tugerageze Yesu azatugereraho tutari kwigeza hanyuma Yobu 5:12 umurongo waho uravuze wa 12 uravuze ngo yica imigambi y'icakura
kugira ngo amaboko yazo adasohoza imirimo yazo. Ubundi Imana itatwiciye imigambi y'ishakura yatugeraho bikatubera bibi, ariko tugiye gusengana Imana hanyuma Imana ijye yica imigambi y'ishakura kugira ngo amaboko yazo adasohoza imirimo yazo. Hanyuma iyi Imana rero ongera uyigira icyizere, ongera uyigarurira icyizere. Iyi Imana iracyashoboye, maboko yayo aracyarambuye, maboko yayo ni magari. Yesu nashimwe. Amen. Reka dusenge Imana, twubahe Imana, twongere twishyire mu Mana, twongere Imana yacu tuyigarurire icyizere. Birashoboka ko watakaje ibyiringiro, birashoboka ko watakaje icyizere, ariko humura, Yesu aracyakora. Uri Data wa twese mwiza, uri Imana yacu bwite, ugira neza bugacya bukira. Kubera kuri inshuti yabera, uri umukozi w'umuhanga. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo nugaruka ndakugarura, nungarukira ndakugarukira. Reka rero abantu bawe batwumvise aya masaha bakabumvise yuko urenganura abarengana, ukaruhura abarushye. Reka aba bantu bongere bakugarukire, nawe ubagarure. Mwami w'abami Yesu, ongera ubagirire neza, ububakeho uruzitiro, ongera ubambike imbaraga zimira izindi, ubakundishe gusenga, wongera utere abantu bawe ishyaka n'umwete byo gukunda gusenga, bakunde kubana nawe. Urakoze, turagushimye. Ngaho bana natwe tugereho tutakwigerera, hindura ibintu byanze guhinduka. Babuze urubyaro, baha urubyaro, kandi mukunzi mwiza. Abari bihebye, urura imitima yabo. Abari mu ntambara, ubarwanirire. Abari bafite uburwayi, nta ndwara wigeze wananirwa gukiza. Indwara zose urazishoboye, kubera kuri hejuru ibyishyira hejuru byose. Reka uhindure ibintu byanze guhinduka, uhindure amateka mu izina rya Yesu. Ibintu bimenyekane kuri Imana ije gukora imirimo n'ibitangaza. Ngaho bana natwe tugirire neza mu izina ryawe ryera Yesu Karama. Ame, ame, ame. Imanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.